We dadi, we dini, dini sha. Uranyura ngo nuko nawe ngiye kandi ngiye nguhamagara kuri telefone yawe. Ubundi ngiye mfata nk'umuntu we nshobora kuba naguye mu mwobo, ariko ajya kuguhamagara kuri telefone sha. Ariko ushobora kunyihorera utazi ibyo uri kwihorera uwo ari we. Njyewe banyita Butera, uri kumva? Ningufate nzakuniga kaza nguhamagare kuri telefone, nunyitaba ndakumena umutwe. Ariko kuki telefone yawe idacamo? Yewe ntabwo uranyihorera kubera ko utari kunyitaba. Nibyo urambaza ikira? Nyitaba ngiye mubwire ngiye gushaka. Wowe wa mugabo urambaza iki? Urambaza iki? Nuse urambaza iki? Oya, urifashe baravuga ngo ngiye gutera ngiye ndimba. Butera urimbwa uragahambirwa, urambaza iki se? Oya, ntabwo ari weho, ni njyewe. Urambaza iki se?